ahagana saa mbiri za nimugoroba nibwo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango. Aha ni mu kagari ka Musamo humvikanye inkuru y'incamugongo y'umugabo wafashe umwanzuro ugayitse maze agafata umuhora akawutemesha umugore we kugeza ubwo yaje kumutema ijosi ndetse n'amaboko maze ibice yagiye atema akagenda bishyira ukwabyo maze birangiriye umugore hasize ubuzima. Nyuma yo gukora aya mahano yo kwitemera umugore we, uyu mugabo nanone yaje gufata umwanzuro ugayitse maze afata umugozi imanika mu gisenge cy'inzu birangira yiyahuye nawe hasiga ubuzima. Ugira ngo inkuru y'agahoma munwe imenyekane, hari bamwe mu bana baturanye n'uru rugo ubajyaga baza mu masaha nimugoroba baje kureba filime, nibwo ngo baje gukomanga ariko baburu bakingurira, nyamara ngo baje kurunguruka mu idirishya ngo babone uyu mugabo yimanitse mu mugozi yamaze kwiyahura, nibwo ngo bavugije akaruru maze abaturage baza gutabara ariko basanga inzugi zifunze baburaho banyura, nibwo bitabaje inzego z'umutekano kugira ngo babashe kwicura urugi maze basanga uyu mugabo we yamaze kwiyahura, ariko barebye mu cyumba bararagamo batungurwa no kubona umuvu w'amaraso aho basanze uyu mugabo yarafashe uyu mugore akamutema maze agafata agahanga akagashyira ukwako ndetse no kuboka akagushyira ukwako n'igihimba kiri ukwako, dore ko uyu mugabo yatemye umugore we yambaye ubusa buri buri akari ku murambo w'uyu mugore waje kuboneka. Nyina wa Nisabwa Rasheli akaba uri mama w'unyakwigendera avuga yuko ngo yababajwe no kubona umukwe we yamwiciye umukobwa w'imfura akoresheje umupanga ukugeza aho yafashe umuhoro maze agakata ijosi umukobwa we bikarangira asize ubuzima. Ibi kugira ngo tumenye abana ngo baje kureba televiziyo bahageze barakoba ngo basanga arakinze basanze ahakinze ngo barunguka mu kadirishya uruhande rumwe basanga umuntu yanaganitse mu mugozi barebye basanga amaraso y'inzu niba batabaje abaturage barabibabwira natwe ngo babitugendaho twasanze ko yamutemesheje umuhoro aramucoca coca abanza mutema ijosi amutema n'akaboko amuhindura ibicecete. Uwapfuye ari umwana wanjye niwe wari imfura yanjye yitwa Nisabwa Rasheli, yewe urebye ni nk'ibintu yapanze kuko ngo yabanje kunkuba itabi ubundi afatanga umuhoro awushyira mu gafuka ajya kuwucisha kuri polisi nuko mbese nuko byagenze. Yashimuye ibintu imyenda ya matera arangije niyo yaboshyemo ikiziriko ayinagarika hejuru mu kirere bundi muri za shakufani. Aba ni bamwe mu bavandimwe ba Nisabwa Rasheli bavuga ko ngo babajwe no kumva iyi nkuru y'incamugongo, dore ko ngo bari baje gutabara bazi ko ngo uyu mugabo ariwe wiyahuye, nyamara ngo bageze mu nzu bakubitwa n'inkuba. Bishoboke kuba ari ibintu yari yarapanze igihe kirekire kuko ntabwo ushobora kumbwira buryo kirugo rwari rurimo umukozi rurimo abana bagenda hagasigara umugore n'umugabo bonyine. So ikigaragara cyo rero nuko ari ibintu wewe yari yarapanze igihe kirekire. Ku isabato, kuva ku isabato ntago abaturanyi bamubonye n'umugore ntibamubonye, noneho yagiye kwiyahura acana amatara yose yakaga akingura akadirishya hariya ararangaza yegeza akarido kugira ngo bazabibone abana. Rero kuko amatara yakaga muri ayo masaha ya saa 12 ngo babaturanyi bari baje kureba TV nibo basanze umugabo ari mu mugozi batanga amakuru. Byari bibabaje umutwe yawutemye n'umuhoro yatyaje kuri process umutwe yawutemye n'akaboko yagatemye ari igihimba kiryamye aho ngaho amaraso yuzuye icyumba cyose. Umva ni inkuru yatubera agahoma munwa rero twaga tubireba kuri televiziyo umugabo n'umugore bapfumwe ishundi undi ishundi, ariko noneho twabyiboneye mbone nk'ubone mu muryango byababaje yamutemye aryamye asinziriye kuko abaturanyi babona abaturanyi baraturanye nawe igeze arabukwa. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango Barurema Valensi ndetse n'inzego zitandukanye zishinzwe umutekano mu karere ka Ruhango babyutse baza guhumuriza uyu muryango ndetse batanga n'ikiganiro cy'ihumure mu baturage bihanganisha abo baturage ku byababayeho ndetse banatanga ubutumwa mu kwirinda amakimbirane yateza impfu za hato na hato nk'izi. Turakomeza turabe hafi nk'ubuyobozi bw'akarere, nta mwana w'uriya muryango uzagira ikibazo ndetse namwe tuzafatanya kugira ngo
ubuzima bukomeze abantu bamwe barapfa bakita imana ariko n'ubuzima bugomba gukomeza sibyo ibyo mukora byose rero yaba ari ukubatabara yaba ari ukugera gute mwirinde covid hari imibare yagenwe kandi muzi ko covid kirimo hataza kugira abanduzanya yakwigendera n'isabwa la sheri yitabye imana asize abana bane dore ko arafite imyaka 37 naho uyu wamwishe kari munda furujansi nawe byarangiye wiyahuye yarafite imyaka 37 akaba arigeze no kuba mu rwego rushinzwe umutekano mu Rwanda nabwo ariko akaba yari arirukanywe azize imyitwarire mibi iyi ni BTN TV ngendi mahoro Samsoni ahandi ndi kagari ka Musamo ni mu murenge wa Ruhango ni mu karere ka Ruhango mu ntara ya Majyepfo. Guhutazwa kwa hato na hato gukubitwa n'abashinzwe umutekano wabo gusabwa ruswa za burikanya ni zimwe mu mbogamizi garukwaho n'abakora akazi ko gutwara abagenzi ku magare mu mujyi wa Kigali by'umwihariko mu muhanda Karuruma Gatsata ibyagatangaza ubwo twahageraga kuri kino kiraro cya Nyabugogo twasanze umwuka utari mwiza hagati y'aba banyonzi n'abashinzwe umutekano wabo barimo kurwana indura ari yose nubwo nari ndi hariya njyewe ariko barabahitse bamufata mu izosi baramuniga abaturage niyo Bamwe mu batwara abagenzi ku magare bavuga ko nta kindi gitero uyu mwiryane hagati yabo n'abashinzwe umutekano wabo ngahubwo ari uko barimo kubasagarira babasaba ruswa za burikanya ngahanini bibakabiterwa n'uko abashinzwe umutekano wabo ahanini babana sinzi Oya ngirago bari bamfasha ngo bari bafasha umugenzi Icyo gihumbisa ubu wakindi Ari cyukigiza ari gihuta gifite igare bakarisiri kukasaka no kugusa Hano basekete babakuramo rwose Ahangaha iyo bagufatiye igare bahita barifungira ngaho kugucuna noti mu bitaro Niba reba ngo wayakoreye bahita bagufata bakarifunga Kandi ahangaha no gukubita turakubitwa dore hano n'umutipe banije ahangaha mu bitaro No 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 ngo bari ahantu bamukejeje bamugufira ahangaha Ntabwo barengera ubuzima iki bashaka amafaranga ubu ngubu umusanzu ntambara ihoshe baragufata bakahita bakuniga ibyo ngibyo ntabwo uhita ubivuga baguterura no ku igare bakajugunya dore ngo uyu bakajugunya aha ngaha wakomereka utakomereka ibyo ntabwo babibareba kandi iyo ukomeretse ntibanakuvuza hari n'undi mwana ukomerekeye hariya nawe nuko anamuzanye ngo umurebe n'igikomara Ibi kandi binashimangirwa n'abagenzi batega ya magare aho bamwe banateranaga amagambo n'ushinzwe umutekano w'aya magare bagirizaga ubusinzi Je ne twa viateri mukureho mukuma akakuma mu kanwa k'inzoga bereko bitarenze igipimo baba nari muzima wowe basinze ka basinze mwayo mafaranga ya ruswa babambura bano bana niko ngo mwamwasinze Abo barabeshya. None ikibazo mufitanye n'aba banyonzi bavuga ko mubaka ruswa giteye gite. Ibyo ngo ibyo barabeshya. Mpageze ndi umugenzi ugenda. Aba bashinzwe ngo amagare bazengereje abaturage. Usanga abaturage bavuga ati ngiye ngurishije umunani kugira ngo nze mu muhanda ashakishe ubuzima. Tuzajya duhora tubaha amafaranga mu ntoki ya ruswa kugira ngo tube mu muhanda. Baracyari ntahari ntabwo bari kure. Aba
abantu bakata amagari bafite amafuti n'abantu ruswa za muri ruswa za buri munsi umuntu niyo ageze mu muhanda bakata satani bakajya kamufata bakata bakamufata ubwo yahanu umwana turi ubu ni byo byatika bita ibyo kugira ngo bicike bana abantu bafite amagari nuko abakondisiyo cyangwa bakaba bicaje mu rwaka babiri kuko barabasengereza babiri. Ikibazo cyo guhutazwa kw'aba banyonzi impanuka za hato na hato ndetse zinahitana ubuzima bwabo nagaribwo bwa mbere bigaragaye mu itangazamakuru bavuga ko hanini kibyihisha inyuma ari aba bashinzwe umutekano wabo babirukankana uboshye ibisambo hakibazwa igingeso nk'izi zizacikira bikakuyobera. Kuri iki kibazo twagerageje kuvugana na bamwe mu bahagarariye amakoperative y'abanyonzi ntibabasha kuboneka ariko tukaba tukigerageza kuvugana n'urwego ruhagarariye amakoperative ndetse na polisi kugira ngo twumve icyo bakora kugira ngo uyu muco mubi ube waranduka abanyonzi bakore batuje kandi batekanye. Ubwo bazagira icyo badutangariza tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi.